Ndabashuje cyane. Amazina yanjye ni Samuel. YouTube channel ni Ramsom. Channel yanjye kuri YouTube ni Ramsom Live. Nkuko bigaragazwa n'iyi video ndi kubategurira. Mbanje kubashimira rero abantu tukunda kwigana computer na telefone. Muri iyi minsi nagize ngo ngaruke kuri computer cyane. Turebere hamwe Microsoft Word, tuzayige tuyirangize, tujye kuri Microsoft Excel, tuyirangize, tujye kuri online collaboration, tubirangize, tujye kuri online security, how to be secured when you are using internet, how you use the password in a difference, online protections. So ubwo buryo rwose butandukanye tuzabukora amasomo ku buryo ki uzagera ku rwego wumva computer rwose uyumva. Mu nkunde y'uyu munsi turebere hamwe Microsoft Word, ariko nayo ndagira ngo tuzayicemo ibice bitandukanye, tugire igice cya mbere, icya kabiri, icya gatatu, icya kane, gukomeza ku buryo ki Microsoft Word tuzayirangiza. Uyu munsi ndagira ngo turebe rero Home and Insert, tuzijagajage ku buryo tuzumva. Muri Home tubonamo iki? Tubonamo indentation, making table of content, tukabonamo bullets, numbering, multi-level list, change case style, text background color, coloring of text, writing style, find and replace a whole text. Shobora kuba ushaka ari ijambo wanditse nayo ni content yose ukarishaka ukarasimbuza irindi. So turaza kuba no muri insert, rero muri insert turaza kuba turebamo ku inserting a picture, shape, symbols, mathematical equation, change number, footer, header, inserting table, inserting page iri blank, cyangwa se ku insertingamo cyo twita content, nyuma ukaba ku insertingamo black page. Turaza kureba black page and black page bitandukanira. So turi muri Home rero, iyo turi muri Home tuba turi gukorera muri iyi style ya mbere tuyita normal. Utangiye kwandika ibintu byose uba uri gukorera aha ngaha aho twita muri normal, sibyo? There is no title. So noneho rero iyo tuvuze indent humvikana iki? Ni utu tuntu tubiri, akanaka indentation, kan indent left, you can indent right. Aha naho twita muri bullets. Muri bullets kumwe wandika ugenda designinga ushyiraho utuntu. Aha naho twita muri numbering. Aha naho twita muri multi level list. So turaza kuba tubireba. Aha naho twita muri uppercase cyangwa lower case. Aha ni ukudecreasinga content yawe, increase content. Hanyuma aha ngaha no gushyiramo cyo twita font size. Reka tubirebere hamwe rero tugenda tubikora step by step ku buryo ki iri somo riraza kurangira nawe wagenda ukora imitation step by step, ukabasha kugenda utegura content yawe mu buryo busobanutse. Urugero hano reka turebe biology. Biology, yego iyi biology tuyitegure isomo rya biology. Ni urugero none tugende tureberaho utu dutandukanye. Ubu ni ukuvuga ngo tugiye gukora icyo twita indent, ya tamu ya mbere twise ngo indent. Iyi ni ukugenda dusunikaho amasantimetero. Iyi indent waza iyi biology ukaza ugasunikaho amasantimetero. Ubonye hano igiye, nongere nsunikeho, you see? Naha ngaha wasunika kugenda ukageza aho ushaka. Iyi nayo waza ukayisunika ukayigeza nkaha. Ibi rero tubyita indent. Bitandukanye n'ibi ngibi.
aha ho no gushyira muri center. Ufite kuzana utu tuntu twose ukaduselectinga ugahita uza hano tukajya muri center ubonye tugiye, cyangwa se kutukaza you see, or can be there you see, cyangwa tukaza hano ariko turinganiye, yego, cyangwa tukagenda hirya ariko turinganiye. Okay, ngira ngo urabona ko bitandukanye, ariko utu twose twita indent, nuko indenting. So noneho tujye kuri kano kitwa bullets na numbering, bullets and numbering, sibyo? Aha iyo tuvuze bullets nuko ugashyiraho utuntu dutandukanye hano tudusetayiro, nk'ubu ngo washyiraho kano, wageza hano ukaba washyiraho akandi kubundi bwoko you see, washyira hano ukaza ugashyiraho for example like this. Uturere ugenda ushyiraho kugira ngo content yawe itungane bisa neza, tubyita bullets. Okay, so reka tugende noneho tugiye kwigira hamwe icyo twita change case style, guchanginga case style. Ubino bintu byose mbiselectinze gutya, uzi neza guselectinga koko ukanda left click, hanyuma ugascrolling ugana right cyangwa se ugascrolling ugana left, biterwa naho washyize click yawe. Hanyuma ibi naselectinze rero mfite kubihindura style rero nzamo hano ngewe icyo twita case byaba upper case cyangwa se bikaba lower case. Upper case ni ugushyira no kubigira capital letters, hanyuma lower case ni ukubigira small letters. Urabona nkanzemo urabona ko bihindutse inyuguti nkuru, nakongera nkabiselectinga, yego, narangiza nkasubira muri a ebyiri hano, nkongera ngashyira muri lower case, bigahita byongera bikaba bitoya. Noneho rero hari akandi kantu hariya, iyo ugiye hano handitse ngo capitalize each word, rikuzurebe uko ijambo rirangiye, iyo irindi rigiye gutangira bitangira na capital letter. Reba aha, of, as, is, icyo twita capitalize each word. Ijambo rigiye gutangira ritangizwa n'inyuguti nkuru you see. So ukaba wabihindura ugasubirayo ukabihindura bigasubira mu buryo busanzwe, sibyo? Cyangwa se kwanza ukabigira lower case, hanyuma bikongera bigasubira uko byari bimeze. So ubwo rero tubonye aha aho twita changing case, yego. Noneho tugende turebe icyo twita numbering, gushyiraho imibare utunganya content yawe. Urugero nkanga kuri human blood wika ko nateguye isomo cyangwa se content ya biology, ariko ngenda bitunganya neza nifashisha settings zimwe na zimwe zigiye ziri muri home. Ibi ni ibice by'umubiri w'umuntu, so some parts of human body. Iki nayigira igice cya mbere, nkaza nkahitamo hano hani muri numbering, nkaza nkahitamo ino style cyangwa se nkahitamo iyi. So reka mfatiye, so urabona ko rimwe yagiyeho, ni nkanda hano nkasubira aha hahita hajyaho kabiri, so ni nkanda hano hajyaho gatatu you see, ni nkanda hano hajyaho kane, gutyo gutyo. Cyangwa se nka selecting ubwanjye nkahita nkanda iyi style, byose hahita hajyaho imibare. Bivuze dore uko bimeze. So ndamutse rero nselectinze byose nkahita nkanda hariya, imibare ubwayo yijyanaho. So iyo nayo ni uburyo bwihuse ushyiraho imibare. Biraho tubyita numbering. Aha, so dusubire hejuru turebe ese nakaye kandi tugezeho. Tugeze ku cyo twita multi-level style. Multi-level style rero ni uburyo bwo gushyiraho heading zitandukanye, heading 1, heading 2, heading 3. So turaza kubikora tugeze muri making table of content, sibyo? Habwa tugiye mu cyo twita text background color na text coloring. Okay,
ibi byose rero ubu tugiye kujya twita text background color cyangwa cyo kwita highlighting, waza ukaza aha, yego ni highlight, nk'ubu ngubu ugahitamo ibara ushaka kwandikaho ziriya content, you see. So ni wowe uhitamo ibara ushaka kubyandikaho. Uramutse ukanze hano, biriya byaza biri mu ibara risa kuriya, cyangwa se ukabishyira mu muhondo, ukabishyira aha, ariko wibuke kubanza guselectinga iyo content ushaka gushyira mu ibara, uraza uhitemo ibara ubishyiramo. Ibi rero dukoze tubyita background color, aho wanditse amagambo hakaba hari ibara. So none icyo twita rero text coloring ni ibyo wanditse bihindura ibara. Ibi ngibi wabiselectinga ukagenda ukabihindurira ibara hano, ugaselectinga ukabihindura ibara, ngira ngo urabona ko bihita bihinduka, bikaba byahinduka ibara ubikeneyeho. Ibi biri mu mutuku, agenda ukabishyira mu rindi bara, ariko kubera ko ari link niyo mpamvu yanze. So iki rero dukoze nicyo twita text coloring, sibyo? Aha rero muri home n'ubundi dusanga ibintu bitandukanye, dusangayo gushyiramo, gucaho umurongo, yego, gushyiraho style. Urabona nk'ibi ngibi byose ndamutse mbiselectinze gutya, narangiza nkaza nkabigira muri board, byiyandika bitsindagiye. Kimwe nuko nashyiraho gutya cyo twita italic, nkashyiraho umurongo, nkabicaho umurongo, so imirongo nyisanga hano, you see. So kugira ngo biveho nuko ubundi nsubira aho nanyuze mbishyiraho, sibyo? Aha rero mu bwoko bw'imirongo nahitamo umurongo nifuza. Urabona ko nahitamo dash dash, cyangwa se nkahitamo uyu, cyangwa se nkahitamo imirongo ibiri. Njyewe rero uba ukeneye umurongo, nijye uhitamo uburyo nandikaho umurongo. Ikindi navuga ni uko washyira muri style ushaka y'imyandikire, waselectinga ukaza hano ugahindura icyo twita font style, yego, ukaza ukaba washyira muri iyi nyandiko cyangwa se ugashyira mu buryo butandukanye. Reka duhitemo, wahitamo iyi, urabona ko inyandiko ihita ihinduka. Hanyuma unaselectinze ukaza ugakura muri Arial Black, ukaza wahitamo irindi bara, wahitamo indi nyandiko hano wifuza, washyira muri inyandiko. So ngayo nguko. So ariko inyandiko iri standard tuyita New Roman. New Roman niyo nyandiko iri standard ku bantu mukunda kwandika ibitabo. So hanyuma tukiri hano, ufite kuba ijambo waryanditse nawe utarikeneye, ukariselectinga ukaza ugakandamo hano, tubyita stick through. Hanyuma hakazamo umurongo utambitse niba iryo jambo ryanditse nabi. So hanyuma tukiri aha n'ubundi washyira muri style zitandukanye, waselectinga aka kantu ukaza ugahitamo inyandiko ushaka. Urabona ugize gutya hazamo inyandiko itandukanye, sibyo? So tuyita rero muri text effect and typography. Urabona nkaha waza aha ukaza ugahitamo inyandiko itandukanye. So noneho rero turi hano, aka kantu wakwibaza ngo kamara iki, twita border. Kubodaringa no gushyiraho utuntu ibumoso n'iburyo. Nk'ubu uramutse ukanzeho washyiraho cyo kwita border left. Border left hagahita hajyaho agakoni gahagaze, wajya kuri border, yego, top border, wajya no kuri, yego, right border. Ubwo hasigaye
below, yego, cyangwa se twita bottom border. Hanyuma ukabona ko utuntu twawe wadushyize hehe, wadushyize muri border nyine kuzengurutsa akantu. Hanyuma rero niwo uhitamo ubwoko bwa border. Ufite kuza ukabodaringa bitewe na style ushaka, ufite kuza ukabodaringa cyo kwita border and shading. Waza hano ugahitamo ubundi bwoko bwa bordering, haba harimo ubwoko bwa bordering butandukanye, you see. Waza ugahitamo ubu, ugahita ukanda OK, ya content yawe ihita ijya muri border ijyanye no kubyifuza. Wasubira hano kunyuka, ugasubira muri border, ukaba na bordaringa ukoresheje 3D, you see, 3D, you see. Cyangwa ukaza hano customize, ukamanuka ukareba ubwoko bwa bordering, sibyo. So box, ubwoko bwa box, reka dushyire muri box murebe ngo habonekamo iki, ukande OK. Biraza mu buryo bwa box ariko bifite indi style. So hariya tunyuzira ahangaha ni muri bordering, niwe wahitamo ubwoko bwa bordering ukeneye. Hanyuma rero ahangaha wibaza ngo hamara iki, aha waselectinga, warangiza ukajyamo hano ahantu handitse kwita line spacing cyangwa line paragraph spacing. Uribaza ngo ese ndi kwandika bino bintu byandikira muri kangahe? Urabona ko ndi kubyandikira muri rimwe, mpinduye hano cyangwa se 1.5 hagati hahita hajyamo umwanya uhagije, sibyo. Reka mbikure muri kara, kirimo no kara, tugendane step by step. Nselectinze gutya, nahitamo umwanya ugomba kujya hagati. So nahitamo icyo twita remove space after paragraphing. Nyuma yuko nshyizeho interuro, space igiye itivamo. Cyangwa se nkavuga icyo twita add spacing. Naza nkandika ngo add spacing, hagati hakajyamo umwanya. So nicyo rero kari akantu kamara, sibyo. Twibuke ko ibyo turi kwandika turi kubyandikira muri style, sibyo. So ndakeka utuntu tw'ingenzi two muri home turadukoze rwose, turatwize. Akandi kantu twarebaho kanyuma nako twita find and replace. Find and replace. Reka turebe ijambo ryagarutse inshuro nyinshi cyangwa turyandika ahantu hose. Reka hano twandike Sam, yego, tuhashyire Samuel mu rugero. Hano hejuru tuhashyire Samuel, hano hatangira tuhashyire Samuel. Turaza guhindura ijambo Samuel rijye hinduka listen. Mushaka dushyira za Samuel nyinshi, Samuel. Reka no hasi kuri content yo hasi dushyireho Samuel. So nkeneye ko rero ijambo bita Samuel riza gusimburwa n'ijambo bita listen. Ndabigenzane rero, murebe turebe. Ngabonye ko twandika ba Samuel ko ari henshi. Ndahita njyamo hano handitse ngo find and replace, yego. Ndakanda muri find. Urabona ko hano bahaduhaye muri navigation, ngiye kwandika mu cyo twita Samuel. Iri jambo Samuel urabona ko bahise barishyiraho ibara ry'iki ry'umu, ibara risanzwe ngiri ibara niba ari ry'iroza, yego. Rero tubyita find and replace. Hanyuma reba hano bahise bandika ngo Samuel ngiyi, ngaha hano bashyizeho Samuel muri indi paragraph naha ngaha, aho nagiye nandika ba Samuel hose bari kuhagaragaza. Reka tumanuke murebe hose bagiye bashyira mu ibara ritandukanye. Dore ngiri Samuel, numanuka hasi dore ngiri Samuel, numanuka hasi n'ubundi hari
Samuel, yego, kugira ngo urabona ko Samuel iri ahantu hatandukanye. You see, iri jambo rero Samuel ngiye kurihindura, yego, ndaza nkande hano replace, ni nkanda replace rya jambo bita Samuel ngiri, ngiye kwandika hano replace with, ngiye kurisimbuza listen. Nindi simbuza listen ekoze murebe, ndahita nkanda hano ngo replace all. Samuel irahita isimburwa na listen mu gitabo cyose cyangwa se kuri urupapuro imba nafunguye, ndahita nkanda all. Barambwiye ngo all done, we made 5 replacement. So bamaze gushyiramo replacement 5, ubwo byatunganye. So reka tujye kureba noneho. Do ahanga twe twahanditse Samuel, none basimbuje listen. Yego, tujye kureba no hejuru. Okay, even here you see even here. Okay, so urabona nahangara byahindutse, hari Samuel, hahindutse listen. So ibi dukoze rero ibyo twita find and replace. So ndakeka rero ibintu by'ingenzi muri home ni biriya. Noneho tugiye kureba muri insert ngo ni ibiki dushyiramo cyangwa se n'ibiki dusangamo. Okay, tugenda hepfo tujye muri insert. Insert ya mbere turakora, twabonye ko ari insert picture. Insert picture tuzamo hano ugakandamo, ariko iyo ukanze muri insert picture yaba ifoto ufite kuri computer cyangwa se ikaba ifoto ukuye kuri internet. So turabirebera hamwe, reka dushyire internet, reka dushyireho internet, noneho tubyige byose. Okay, so twaza hano ukanze insert picture directory, waza ugahita ureba picture ziri kuri machine yawe, ugahitamo picture ufite, ugakora insert picture yawe ihitizamo. Ikiba gisigaye ni ugukora adjustment, ukagenda wadjustinga hepfo, haruguru, ibumoso n'iburyo bitewe nuko wifuza iriya foto. So no kuvuga ngo rero insert ya mbere hano, insert ya mbere nuko insertingamo ifoto ukuye kuri computer, sibyo? Hanyuma ikiba gisigaye nanone no kuba wenda se wayitunganya, ariko ni buriya buryo bwo kwinsertingamo ifoto ukuye kuri computer. Ikindi cy'ingenzi ni ugushyiramo ifoto ukuye kuri internet. Okay, twe twabonye ko dushaka gushyiramo turi gutegura kuri biology, ni urugero. Waza hano kuri online picture ugakandamo, so noneho handitse ngo Bing image search, ukanda hano, hanyuma ukandikamo image ushaka. Wandikamo wenda se twandikamo wenda se digestive, system image, ikuriya wandikamo, warangiza ugakanda search. So ubwo nawe washyiramo icyo ukeneye. Urabona ko ifoto bahita bayiduha, ukaza ugahitamo ifoto ukeneye, hanyuma ukaza ugakanda insert, ifoto ihita ijyamo. Ese sana urabona ko ifoto yagezemo.
tubyita rero inserting image from Google. Ukaza naho ukakora adjust ukayitunganya neza uko ukeneye, ariko ubundi ni hariya tunyura tugiye gushyiramo ifoto ivuye kuri internet. So byumvikane ko nyine bisaba ko uraba ufite internet ihagije, so hanyuma ugashyira mu buryo ukeneye nyine ukagatunganya. So urumva aba ari sawa nyine. So compress picture, change picture, wanayihindura, reset picture, washyiramo kara bikeneye, hano ko wayihindura ukaba wayigira gutya, cyangwa se ukayishyira muri form ukeneye. Aho hose ni amakara. Wanashyira no muri collection, you see wanashyira aha, see. So uburo no uburyo butandukanye. So twikomereze noneho, tumaze kubona uko binsatingamo picture, tugiye kureba none ibindi bintu biba muri insert. So muri insert wanashyiramo inserting shape, waza ukahitamo shape, yego, ukahitamo wenda si rectangle, ukayidorowinga, you see. Wamara kuyidorowinga ugakandamo hano kugira ngo se igipande cy'imbere kivemo cyangwa se shading ivemo, you see. Ukabukoze rectangle. Okay, ariko ikindi kibazo ni ukuvuga ngo si rectangle ushaka kuyandikamo biremera do ndakanda ku nyugute ikisunika. So biragoye rero kugira ngo wandike muri iyi rectangle. Ahantu heza wakwandikira rectangle cyangwa se wakwandika washyiramo shape ukanayandikaho, unyura muri paint. Sibyo? Puri unyuze muri paint, yego, waza ugakanda new, ukaba waza ugahitamo paint, nayo ni indi application. Aho ushyiramo shape ukayandikaho bikemera. Waza ugakanda wenda se iyi rectangle tune twari tubonye, wamara kuyishyiramo ugakenera kuyandikaho, waza ugahitamo aka, you see, ugahitamo gutya, hanyuma ukandikaho. Kwandikaho ni gutya, ukaza hano ukandikaho uti wenda se 2x, yego, ukaza naha ukandikaho wenda se 2x, hano ukandikaho uti 90 degrees, you see. Aha nawe ukandikaho uti 90 degrees. So ibi rero wamara kwandikamo wana shadinga, wakora fill. Icyo ukora nugu urayiselectinga, yego, hanyuma ugatwara cya gice cya maze gukataho ngiki. Ibi tubikora wakanze left click ugatsindagira, ubundi ugakurura, warangiza ugakora copy. Numara gukora copy cyangwa se ugakatinga niba ubishaka, ukatinze hasigara ubusa, you see. Ukatinze hasigara ubusa, hanyuma waza ugapestinga. So ipestinze rero hazaho cya gice wakoze, urabona ngiki aho kiyiziye ngiki. Reka tugikure hano tujye kugishyira hepfo, tugishyira
So urabona ko ya rectangle yacu yaje twabashije kwandikaho. Bishatse kuvuga ngo muri Word kugira ngo uzandike kuri shape biba bigoye, ubikorera muri Paint ukabikopiya ukabizana ukabipestinga muri Word, ibintu bigahinduka uburyohe. So twagiye rero tugiye kureba uburyo umuntu insertingamo. Inserting mathematical equation. Inserting mathematical equation. So ngewe ndaza nkande muri insert, nindangiza nze hirya hanga handitse ngo equation nkandemo, hahite haza kano kantu kanditse ngo type equation here. So ubwo rero niba nshaka wenda y equal x square, ninjya kwandika x square ndabanza nze mpitemo hano kuko ari power, mpitemo kano ka mbere minus 2x plus wenda 22. Ubwo ndaza hano kiremo x, hano nkiremo square. Ndabibona? Ubwo equation yanjye ndabanyirangije. Inayita a. Aha naho nkaba ntashyira indi equation. Ninjya kwandika fraction, if I want to write fraction, ndaza muri insert, nubundi ngiye muri insert, yego, hanyuma nze nandikeho fraction, ndaza nkandemo hano nkireho gutya, wenda se minus another fraction plus wenda 2 equal equal 1. It's an example. Aha rero ndahita nshyiraho ni 2x, noneho hano nandikeho wenda se 5, nshyireho 1, hano nshyireho wenda se 7. Mbe mpoze icyo twita mathematical equation. So ngayo nguko rero. So urumva ko hari indi shortcut wanyuramo iyo ukoze arite bihwanye cyangwa se arite iko iriya symbole ubasha kuyandikamo. So urabona ko hitizamo ikoze arite iko bihita bizamo, hanyuma ukandikaho icyo ukeneye. Waza no muri matrix ukaza ugahitamo your matrix, isn't it? So ngayo nguko rero, waza aha ugahitamo kwandika hejuru, tuvuge ushaka kwandika vector, ushaka kwandika ngo u 1 2 3. Urabona ko vector yawe ari uko uyandika, ibintu bikagenda neza cyane. So iyi rero ni how to insert different things, inserting image, inserting picture from online, shape, inserting table. Inserting table uzamo hano muri insert, ukaza muri inserting table, ukaza ugahitamo row n'amakoramu, wabizo kanda enter, hanyuma hano ukandikaho wenda se name, hano ukazaho school, hano ukandikamo age, hano ukandikaho number of book, for example, hano kandikamo izina Kanyana, hano kandikamo Bugoya, hano kandikamo sikuru ko ari esi Bunyonga, hano kandikamo ko yiga GS Bubazi. You see, hano kamwandikiramo imyaka ye 23 n'itanu, afite umubare w'amakayi 38 12.
So this is an example of how to add a table. You see? You see? Wakongeramo table, wakongeramo row cyangwa se ukayikuraho. Row iyo iselect yongeyeho ukayiselectinga, ugahita ukanda delete, bahita kubaza ngo entire row, ugahitamo entire row, ugakora okay, igahita ivaho. Ndaha ngaho nakongeraho I can add, nakora right click nkongeraho column, insert, nkandika insert column right, so hagati ijyamo, urabona ko igiyemo. Nshaka kuyisiba nayiselectinga ya column nongeyemo, nkahita nkanda right click, nkajya muri delete, rangiza nkajya muri delete column, irahita igenda. So ngira ngo hari ndi kugenda bisobanura ku buryo burambuye. So turi muri insert rero n'ubundi nk'uko tubiziranyeho. Muri insert tubonamo kindi ki, wajyamo mu charts ugashyiramo nyine ama histogram bitewe na data ufite. You see? Ama charts. So ikindi kintu twabona washyiramo icyo twita footer na header na page. Tugiye kongeraho page, ntabwo tuzi ngo tumaze gukora page zingahe, turatangirira hejuru tugende dushyireho page. So nitugera hejuru aha ndahita njya muri page, mbonye ahantu nyuze muri insert, njya muri page, ndakanda aha page, nindangiza ngiye kureba nse ndashaka gushyira page haganaye, ese ni top cyangwa ni bottom. Page nziza zijya kuri bottom, nze ndebe niba ari ibumoso cyangwa ari center cyangwa ari right. Hanyuma niba ari ahangaha mpitemo iyi style, nze nandikeho 1 2 3 4. Ubwo byijyanyeho, ubwo ngiye icyo nkora ndahita ngiye nkorozinga header and footer, nkorozinge ndasanga numbers zijyanyeho. Nimanuka ndasanga page ya mbere yagiyeho, nimanuka n'ubundi nsange page ya kabiri yagiyeho. You see? Nsange page ya gatatu yagiyeho, gutyo zose ziba zagiyeho. Ubwo ni nkora print biragenda bizana na page nashyizeho. So tugiye kureba rero how to add footer and header. Footer ni ugushyiraho ijambo rikagenda riza kuri buri rupapuro wanditse. Okay, urugero ninza hano, nkaza hano kuri footer, ndahitamo ijambo aho nshaka kurishyira, nshatse nashyiraho iri rimwe, narangiza nkahitamo ngo ndajya ndishyiraho. Twumvikana ariko nanone ntabwo footer ijya yemera kugendana na page. Iyo ushyizeho footer ubwo page ivaho, iyo ushyizeho page footer ivaho. So aha rero tugiye gushyiraho, ariko header yo nta kibazo. Hano handitse ngo type here, ndaza hano hagati nandike ICT is important. Iri jambo kizeho ngo ICT is important, buriya ryamaze kujya kuri buri rupapuro. Habo ngewe narashyira muri style, selecting ngiye kwirebera style nabyandikamo. Nze mpitemo style nifuza kubyandikamo. Okay, kankire muri style. So ngewe rero icyo mara gukora ni uguhita njya gukorozinga close header and footer, ubundi nkajya kureba nkasanga byijyanyeho. Okay, katurebe. Urabona ko hano ryagiyeho ICT is important. Komeze tumanuke. You see? Urabona ko rero nahanga ryagiyeho ICT is important. Ibi rero nibyo twita footer riza munsi, noneho header riza hejuru.
so ndumva ari izo mbusane, footer riza hasi ku rupapuro, header rikaza hejuru ku rupapuro. So byose tubisanga muri insert. So ngayo nguko. Aha, ufite rero no gushyiraho date cyangwa se signature. Date ufite kuza ugahitamo itariki, ugahita ukanda OK. Hano kaza update automatically. Nuvuga ngo tuvuze ngo update automatically, no kuvuga ngo niba uyu munsi tufunguye urupapuro ku itariki 5 z'ukwa gatandatu, ejo nidufunguriye Word uzasanga hajyaho itariki 6 z'ukwa gatandatu. Bizajya byiupdatinga bitewe n'itariki tugezeho uwo munsi. So ukande OK. Byumvikana ariko ibi byose byongeraho mu gihe wahinduye iyi style yawe. Nk'ubu ngubu hano muri ICT is important, nukanda double click ufite kubihindura ukagenda ugashyiraho itariki. Niba ari itariki rero uraza uhitemo itariki, hanyuma ukore OK. None itariki nizo ziri ubanzeho, ngira ngo urabona ko hagiyeho tariki 6. Reka tubigire binini, urabona ko hagiyeho tariki 5 z'ukwa gatandatu 2021. So ibi rero bizajya byiupdatinga uko wafunguye uru rupapuro bitewe n'umunsi itariki zaba yagezweho. So nurangiza ukore OK, ibintu bihita bihinduka uburyohe. So ngayo nguko rero urabona ko byamaze kugeraho ku rupapuro rwawe. No manuka no kundi rupapuro urasanga byagiyeho. No hepfo hano katurebe, urabona ko naha ngaha byagiyeho. Wongera umanuke hepfo. Aha, naha ngaha byagiyeho. So ngayo nguko rero iki nicyo twita footer. Ikindi kintu wahita urebamo hano nicyo twita break page cyangwa se page break. Iyi blank page rero, blank page ivuga ko ushaka kwandikaho urundi rupapuro ruriho ubusa. Urashaka gushyira mu rupapuro ruriho ubusa ahangaha. Nuvuga ngo rero ahita twandika icyo twita black page, nuko yitsatinga mu rupapuro ruriho ubusa hagati. Aha, kandamo hano urebe. Okay, urabona ko nureba neza urasanga hagiyeho urundi rupapuro ruriho ubusa. Rikuze urebe hano hasi. Dore nguru. Uru rupapuro ruriho ubusa nurwo tumaze gushyiramo. Uru. Sika dusubira inyuma. Aha niho twari turi, turashaka kongeramo urupapuro ruriho ubusa. Urahita ukanda iyi black, uranyura muri insert ugiye kuri black page. Birumvikana utangire nyine urwandikeho. Sibyo? Ibi rero nibyo twita black page. None tugiye kucyo twita break page. Break page noneho ikorite. Ndeka nkanda hano urebe. Ikurebe, urabona no gufata hamwe warugeze ibyo wari umaze kwandika ukabishyira munsi y'urupapuro. Urupapuro karucamo kabiri, no gucamo urupapuro kabiri. Dusubira inyuma. Twaye turaha, none turashaka ko bino ibi byose ibi bihita byigira ku rupapuro rwo hasi rukurikiyeho, ku rupapuro rwabyo. So ndakanda break page, bihite bijya ku rupapuro rwo hasi hejuru, bya bindi bisigare ku rupapuro rwabyo. You see? Ubwo nshatse kuvuga ngo nibi ngibi nshatse kubishyira ku rupapuro rwabyo. Aha, nkakanda aha, nkandika break page, urabona ko bihita bimanuka bikajya ku rupapuro rwabyo. Nicyo rero bitandukana na black page cyangwa se break page. Bitandukana, black page ni gushyira mu rupapuro ruriho ubusa muri content hagati, naho break page no kongeraho urupapuro, no gufata content ukayishyira ku rupapuro rwayo. So ngira ngo hano birumvikanye. So
symbol twahabonye ni gushyiramo za birutwa na biruta muri mathematical symbols n'ibindi bitandukanye ho wenda twayibonye. Ndumva rero byinshi bijyanye na home na insert tubibonye iby'ingenzi. Wenda kandi kantu wabona keza cyane ni icyo twita comment. Tuvuge ufite gukosora umuntu, ukaza gutya ugaselectinga, warangiza ugakanda hano comment ukandikaho ukamubwira ngo scientific method cyangwa se remove, umubwira ati remove the scientific scientific method. Urabona ko dushyizeho comment. So noze ugakanda hano ukegerezaho gutya gusa, urahita ubona ahantu habaye selected. Ubwo uzagenda urebe ese comment bashyizeho ni iyihe. Yego, ariko gutya ntabwo wayibona, ahubwo iyo ukanze hano handitse ngo user niho tubona aho umuntu yashyize comment. So uyishyiriramo hano. Niko kantu k'ingenzi nako numvaga nshaka ko umenya. Akandi kantu k'ingenzi nako twita hyperlink. Nako ni keza cyane. Hyperlink ivuga iki? Hajya bajya kubwira ngo read here. Kaduhere hano dushyire ijambo hano tuvuge ngo read here. Read here for more explanation on human body. Urabona ko iyi ni interuro twiyandikiye twebwe twiyandikiye muri Word, ariko tugiye kuyigira icyo twita hyperlink. Hyperlink rero ni iki? Nuko ino nteruro uyiselectinga, warangiza ukayihinduramo igitabo y'ubwayo yonyine, ku buryo umuntu azagera kuri iyi content yayikanda afite internet bigafunguka, akajya gusoma igitabo kuri internet kandi wakoresheje interuro imwe. Nibyo twita rero hyperlink. So no gufata interuro uwo kayigira link. Hyperlink, link, urumva ko harimo link. So ndajya he rero ndayiselectinga, nge muri insert, ningerayo nkore hano handitse ngo hyperlink, nimara gukandamo. So urabona rero uhita ukanda hehe, waza ugakanda muri hyperlink. Urabona ya nteruro yacu ngiyi hano, read here for more explanation on human. Ndaza rero hano aha ndandikamo iki rero, ibi birimo ndabisiba. Yego, nindangiza ngiye gushyiramo link address, ngiye kujya kuri internet. Nindangiza ndebe content umuntu yazasoma. Ndamanuka hano kuri internet, nindangiza ngewe nze nkore right click, mpitemo nze ndebe link nziza. Yes, ngaha right click kuri iyi link, nkore hano ngo copy link address, ntware link, ngende mpitemo cya gitabo cyanjye ni iki. Aha rero nze pasting ya link yanjye ngiyi, nindangiza nkore okay. Nimara gukora okay, urabona ko hahandi handitse ngo read more, nurambikamo urabona ibintu bari kukubwira ngo www.britannica.com science human body. Bivuze ngo rero umuntu uzasoma iki gitabo nakoze, nagera kuri iyi link agasanga yahindutse ubururu, akayikandamo afite internet, azahita abona content kuri internet. Reka tubikore murebe. Tugireho internet. Ndabona internet itariho.
So ngaho dufungure iyi link, urarambikaho curseur gutya, nurangiza ukore kuri control yitsindagire nkuko ari kukubwira, nurangiza ukande double click kuri mouse, irarodinga ihite kujyana muri browser ifungurireho cya gitabo twashyizeho link nyine. You see? So ibiro tuba dukoze aribyo twita hyperlink. So urabona ko rero cyafungutse. Mwakoze cyane rero kwitabira rino somo. Ndabashishikariza gukora subscribe kandi aya masomo mukajya muyaha abantu benshi batandukanye kubera ko nyine arafasha. Ngira ngo mwabonye ko twamaze kwiga Microsoft Word, tukirebera kuri home na insert, tukayijagajaga ku buryo bwose bushoboka. Noneho ubutaha tukagenda tureba n'ibindi bice, tuzareba muri design, turebe muri layout, gutyo dukoremo amasomo ku buryo tuzamenya ikoranabuhanga rishingiye kuri mudasobwa. Ciao, goodbye, ndabakunda cyane.